Munsi rero bihagaze gute? Maze igihe ariko nje mvuga inti ninyabya kuri APR, mvuga inti APR muri abantu b'abataramu kabisa. Mwarabibonye ibyo nababwiraga, igikombe cya mbere tayari cyamaze kubikwa mu bindi. Igikombe cy'intwari rero abana b'abahungu bagikenyerayeho. Mwabonye ikipe rero ko itangiye kuza. Bafana mwarabibonye, bakunzi ba APR mwarabibonye. Ibyo rero ni ugushimira ubuyobozi bwanyu cyane cyane, burabatekereza. Ubuyobozi burashaka kubaka ikipe yayindi ya karahabutaka, ubuyobozi burashaka kubaka ikipe igera mu matsinda. Mwarabibonye rero, murababona abakinnyi, umusaruro w'abayobozi banyu baguze mwaramubonye. Ngira ngo ntabwo murimo kubashidikanyaho. Nagiye nkomeza kureba, narinyabyaga nkareba cyane cyane ibikomeza kugenda bivugwa. Abafana mwamaze kwemera bariya bakinnyi, mwarababonye uburyo bameze. Umutaramu Kiwanuka mwaramubonye, ni umurabyo, ni swara, icyo bita swara, bwa bunyamaswa bugira gutya bugasimbuka, ubwo bita amasha. Uriya ariruka wagira ngo agira moteri mu maguru. Mwaramubonye bita Omedi uburyo ameze, moto wa kote yambari. Igifaru cyo rero cyakinnye match, ngira ngo mwarakibonye, ntabwo kiratangira kwinjiramo. Kamiri urumva ntaramenyera n'iki, uriya muzamu mubona ni hatari. Mbabwira inti rero rwose, ngoja nipongeze timu ya APR kwa ujumla, uongozi, wachezaji, timu kwa ujumla, ngoja niwapongeze kwa ambayo mlioyafanya zaidi sana tena sana kuchukua kombe. Lile kombe lina maana yake, mi nakwambia lile kombe lazima lichukuliwe na timu ya Majeshi, lina maana yake lile kombe. Iki ni igikombe gifite ubusobanuro, ni igikombe kidashobora gutwarwa n'undi, kuko APR gikina nk'ukinira ikizi, gifite ubusobanuro. Ndakubwiza ukuri rero, igikombe cy'intwari cyaba ari igikombe cy'amahoro, ibyo byose APR ibigomba kubikina itikinisha, kuko ni ukuvuga ngo ibigomba kubigiramo uruhare, kuko ibyo byose yabigizemo uruhare rukomeye cyane. Reka rero nyamuneka dushimire muri rusange ubuyobozi bwacu, dushimire ikipe, timu yose ya APR muri rusange. Mbashimire, mbabwire nimukomerezaho. Icyo ni igikombe cya mbere mweretse ubuyobozi, mweretse abafana. Narabibonye abafana uburyo bishimye ku kibuga, bari bameze neza cyane, abafana bari bakeye, abafana barafannye rwose. Nababwira nimukomereze aho ngaho pe. Na match irangiye berekanye koko ko bari inyuma y'ikipe yabo, mwarabibonye, ibyishimo byari byabasanze. Nabonye rero abataramu barakomezaga kuvuga. Nabonye akantu perezida wa Rayon Sport bwana Tadeo yari yavuze ngo barashaka ikipe ya APR ngo ku mukino wa nyuma, ngo iyi niyo dushaka, ngo ubundi ngo ni iyi. Ariko se urayishaka uri uwuhe? Ni ukuvuga ngo Rayon Sport ishaka APR ni ya Rayon Sport ikomeye, cyangwa mwabonye APR itangira isuwasuwa iri aho ngaho, itaratangira kugira squad ikomeye, ari ikipe iri aho ngaho y'abapampe, mubona ko muzanyura mu bapampe n'ibiki, wenda mubona bawayawaya mukagira ngo niko bikimeze. Reka da, nababwira nti APR mutatsinze kiriya gihe, ubu ngubu kuyitsinda ni mwiko, ni ikipe ikomeye. Bwana Tadeo rero yaravugaga, narabibonye akantu yari yavuze ati twebwe ikipe dushaka ni iyi. Abareyo bose bari bavuze bati iyi ni nko kunywa amazi, ubwo bavugaga ikipe ya Polisi, bati nitugeraho ni ukuyinywa nk'abanywa jus, ati hanyuma twe iyo dushaka ni timu ya APR. Ariko bagize n'amahirwe by the way, kuko ntago APR yari gukina nk'uko yakinnye hariya nko kuri Polisi, no kuri Rayon Sport byo byari kuba ari ibindi bindi, mirabyo yari kurabya. So iyi ni ikipe rero ubu ngubu itagitewe ubwoba n'umuntu uwo ari we wese. Ni ikipe nge APR ubu ngubu ukuntu nyifata ni ukuvuga ngo ubu ngubu ni nk'aho byarangiye. Noneho rero mwe murimo muravuga ngo ubu ngubu ngo hari imyanya ikibura, ngo hari ibiki. Reka mbabwize ukuri, timu ya Majeshi narababwiye ni hari imyanya imwe yamaze kuzura, hari imyanya imwe yamaze kuzura. Cyokora hariho imyanya imwe igomba kuzagira gute, igomba kuzasimbuzwamo. Iyo ntabwo mbabwiye ngo ni iyihe, ariko ibigendanye n'ibindi byo kuvuga ngo mu kibuga hagati aho ho hamaze kuzura, hamaze kuzura. Narababwiye hari ibintu ntaza hano ngo mvuge, hari byinshi nakwangiza, ariko ibigendanye no hagati hamaze kuzura. Ahandi nababwira naho hazaza umuntu, ubwo mube mwipanga katikati hariya mu défenseur cyane rwose. Uwo we arahari w'akarahabutaka. Erega hari byinshi ntababwira, ariko hariya hagati ya kane na gatanu harimo hatari cyane rwose, hatari. Ariko kizigenza uzamanuka mukavuga, mugakorora, mukavuga muti: "Bihagaze gute?" Mama nyabo, ndababwiza ukuri, na ubu gahunda ni amatsinda. Bya bindi byo kuvuga ngo wowe, reka da. Gahunda ya APR ni amatsinda, njye narayibabwiye. Ubwo rero ni ukuvuga ngo guhera kuri gatandatu, umunani, 10, aho ho hamaze kuba full umukoko, hameze gutya. Nuko nonaha ntaza ngo mvuge ngo bihagaze gutya, ariko muzumirwa, muzabona intwaro izo zo. Nanjye nibyo mbabwira, sinshobora kuza nonaha ngo mbivuge, oya, kuko ndababwira hari byinshi naba nishe. Ariko ibyo byo rwose ndakubwira ko byararangiye, ntabwo ari na bya bindi byo kuvuga ngo urabona ngo eee, ngo tuzaba tuvugana, reka da. Hehe.